Nemerera serivisi na protokole kugira ngo mucunguze uburyo mwese, maze mwigire hino musanganira Patrick ndetse na Beris kugira ngo mubashyikirize. Nsabe na mare ndetse na pare namwe mujye hejuru nyabusa. Bose ntabwo haguruka ngo musigare mwicaye aho, naho byabaye mama we nyabusa. Ubwo ni iki? Ubwo aho bose wawe ajya nawe niho ujya, ubwo aho Berize ajya nawe urabyumva, ubwo nawe uwo ushyigikiye ni uko. Ndagira ngo maze mushyikirize kandi bize kuza kuba byiza. Muze Patrick ati: "Nzita ku muryango, umuryango mwiza wampaye imbyeyi nziza kandi izahozaho byiza." Ndagira ngo mutandukane maze ishyikiriza marraine agufashe, agutwaze aho ujya hose, maze ugane ku muryango mwiza waguhaye umusore mwiza, watumye wigabira umusore mwiza utakura ahandi, ndetse ukaba ubishimira n'umuryango wawe. Maze Patrick aragira ngo ndabona ureba amaso ko muri kuri chéri, tujyane huya, gana hano. Uyu munsi ugomba kwita ku muryango waguhaye umugeni, maze ukababwira ko ibyiza byose bakoze uzabibitura, maze uruhande rwose uheraho nta kibazo, byaba byiza cyane. Umukirigitananga mushaka uzamure gahoro, ariko gahoro keza katari agasakuzo, kubera ko katajya mu gatwi, katajya mu matwi gusa. Urakoze cyane, gahoro. Serivisi protocole, ndagira ngo mucunguze uburyo umwete ibyo mukora kandi bize kuza kuba byiza bityo. Bwarajya kurya akaduha nsigara bifotora, ibi ntabwo bijya mu nda yanjye. Nsaba serivisi na protocole kugira ngo ibyiza byose bikomeze kubera aha ngaha, hakomeze kubikurikirane, kugira ngo mube hafi ya Beris ndetse na Patrick, umuryango mukomeze kuwushyigikira ndetse kandi bibe byiza. Nkomeza kubwira ndetse n'abandi mwese ko tugiye kujya mu gika, kwinjira mu gika cy'impano cyo gushyigikira umuryango wa Patrick ndetse na Berize, kandi bikaza gukorwa neza nk'uko biri buze kugenda, ndi buze kubivuga haruguru. Kugira ngo musabe Patrick ndetse na Berize aho bagesha bagarukira aho ngaho, ahubwo mpamagaze ababagaragiye umuhungu ndetse n'umukobwa ku ruhande rumwe baze bigire hano, ndetse n'urundi ruhande aho bicaye nabo baze bigire hino mbereke. Patrick, aho ugejeje haba aho ngaho, ndagira ngo utambuke. N'ipusi yatashye ubukwe, n'ipusi yatashye ubukwe, n'ipusi yatashye ubukwe, ubukwe bwiza cyane bwatashywe n'ipusi. Ngende sha, ntabura akato nkabwirirwa. Ndagira ngo aho bagejeje bakirwe n'ababitorewe kugira ngo bakomeze bafashe niba n'abandi bose, kugira ngo bigere kuri buri umwe wese aho bigomba kugera. Patrick ndetse na Berize, mwirebana mu muco n'amasibo, ahubwo noneho ni mudukorera icyo ngicyo maze mukiri aho ngaho. Nigeze kuvuga nti tugiye kwinjira mu gika cy'impano cyo gushyigikira imiryango yombi, ndetse n'uyu muryango wa Patrick mushya ugiye kuba umuryango kandi nawo. Uzuzukuruza ndetse ukabyara ahubwo n'abakobwa. Reka nemerere Patrick icyifuzo cye ndetse na Beris kugira ngo mbabanze bafite gushimira, kandi by'umwihariko ababafashije muri byinshi, ariko bafite gushimira famille Jean Paul kugira ngo aho ibigejuru yigire hano, babashimire by'umwihariko. Nkomeze kubarika ndetse n'ababyeyi ba Patrick ndetse na Berize kugira ngo impano zabo bazishyire hafi, kuko nababwiye ko twinjiye muri gahunda y'impano, muri gahunda yo gushyigikira umuryango wa Patrick ndetse na Berize. Ariko mpamagaza famille Jean Paul kugira ngo yigire hino uyu muryango wa Patrick ndetse na Berize. Bafite kubashimira by'umwihariko kandi ku buryo bukomeye kandi bwihariye. Kumwongorera ibiki? Ndetse uretse n'ibyo, bafite n'icyo bashaka kubabwira imbere y'abantu no kubashimira bikomeye cyane, kuko mwakoze iby'agaciro, mwakoze ibirenze ibitekerezo byabo, mwakoze byiza kandi birambuye byashimisha buri umwe wese uri aha ngaha. Reka mbemerere mbashyikirize indangururamajwi mu byifuzo byanyu kugira ngo mushimire uno muryango by'umwihariko kandi byiza birambuye. Murakoze cyane. Murakoze. Mbanje kubashimira.